Hello family and friends, mumeze mute? Tubahaye ikaze kuri Muhoza Real Talk. Reka twizere ko mumeze neza, twe tumeze neza, turashimira Imana. Nta kintu dushinja Imana, tumeze neza cyane. Mwebwe mumeze mute? Ahantu hose uri turagusuhuje, tugusabiye amahoro y'Imana, imigisha y'Imana. Icyumweru cyiza, amahoro y'Imana, ibyiza Imana itanga byose bibagereho, natwe ibyo tubifurije. Hanyuma rero niba uri mushyashya kuri Muhoza Real Talk, tuguhaye ikaze. Niba usanzwe udukurikirana, tuguhaye ikaze. Ahantu hose uri wumve ko intashyo zacu zikugezeho. Hanyuma rero ntabatindiye abantu bashyashya, hano kuri channel yacu dutanga inkuru muduha mushaka ko tubagira inama cyangwa mushaka ko abandi bantu nyine inkuru zanyu zivanamo inyigisho, ariko mutaje kuri kamera ngo bari mwe mugaragara mushyiremo amajwi yanyu n'amashusho yanyu. Niba rero bikunyuze ntugende udasubscribing cyangwa utalikinze cyangwa utanditse ngo ujoining group yacu, uzajya uzana utanga ibitekerezo nk'abandi bose. Reka dukomeze. Inkuru y'uno munsi nayihawe n'umumama. Thank you so much kutwizera ukadusangiza inkuru y'ibigize ubuzima bwawe. Hanyuma rero uti byagenze bite, bimeze biti? Murabize ntabwo njya ntinda, itanihuta vuba vuba nkavuga inkuru, hanyuma tugatanga inama muri comment. Abandi uko byumva nyine uko mva batanga inama, hari abandika inbox, hari abandika kuri group, hari abandika kuri YouTube. Uko mva batambutse inama kuri wowe bikoroheye, ibyo byose birashoboka, uraza kubisanga muri description aho hasi. Rero inkuru y'uno munsi, uyu mumama aragira ati nabanye n'umugabo wanjye mu kintu cy'imyaka 10. Hanyuma turangije kubana haza kubamo ukuntu twabanye, donc twabanye mfite umwana nabanje kubyara mbere ko nshakana nawe. Ati tumaze kubana uyu mugabo akazajya ahora yumva ko ibintu, donc ibyo nashatse ntari nabana nawe mu ncamake nari mfite amafaranga, mfite utuntu tumwe na tumwe tw'utu business twanditse ku mazina y'umwana wanjye. Ibyo ngibyo byabaye ntari nabana nawe. Turangije kubana ati umugabo agahora ambwira ati kubera iki nyine ukabona bitamushimishije ko ya mitungo nayanditse ku mwana. Ati ibyo ngibyo nyine tukabana tutabanye neza, nkabibona nyine ko mu rugo ntago tumeranye neza. Ibyo turabizi twese, mutameranye neza mu rugo umuntu wa mbere ubimenya ni mwebwe ba partners, ni mwe mubimenya nyine ko bitagenda. Ubwo rero ati nabonaga mu rugo rwose tutameranye neza, ubona ibintu bitameze neza. Hanyuma rero byarakomeje umubano wacu muke, atariko aho mvuka iwacu tukaba twaratojwe gusenga. Ati twarasengaga cyane. Ati noneho rimwe ati ngiye kubona mbona umwana wanjye yikubise hasi, ati arahwera nyine amererwa nabi cyane. Ati uwo n'umuhungu wanjye wande nabyaye ntari nabana n'umugabo. Hagati aho ngaho ati baje kubyaramo n'abandi bana. Hanyuma rero uwo mwana we w'imfura ati yikubita hasi, ati arahwera. Ati ndangije nandikira ku rugo ndababwira ati ikibazo kirabaye mu ntabare, ati ndasukuriminga mvuze induru. Atari kuri case yabaye ntakibana n'umugabo mu cyumba kimwe, yabaga mu cyenda njye mu cyanjye, ariko uwo munsi yari ari mu rugo ari mu kindi cyumba. Ati ibyo bibaye ndasukuriminga mvuze induru, ndatabaza abakozi bakaza kuntabara, bakaza kumfasha, mpamagara nabi wacu. Atari ko wa muntu kakavuye kose kari kuba ntiyanamuvinga ngo ashake no kumenya ikiri kuba. Ati mpamagara mama umbyara, nabwo ati mama mu ntabare merewe nabi, ati umwana wanjye nuko. Ati sawa. Ati mama aza yirukanka. Rero ati mama hageze yavugije ihoni ku gipangu. Noneho sasa wa mugabo ataho kugira ngo ave mu cyumba ze kureba ibiri kuba, atavuga ajya mu idirishya kurunguruka areba umuntu kuvuza ihoni ngo ninde. Ati byo numva birantangaje. Atariko mama arafasha dufata umwana tumujyana kwa muganga. Ati umunsi nasohotse muri iyo nzu sinasubiyeyo, yari uwo nguwo. Nuko rero ati noneho tumaze kujyana umwana kwa muganga, ndavuga se uyu muntu ikintu cyamuteye gukora ibintu nyine ndabyibaza niki, why adashobora no kubihera nubwo umwana atari uwe, ariko n'umwana yareze n'umwana nashatse mfite kandi ashaka nkunze azi ko mufite umwana ku buryo yagira ikibazo abantu bose bagahurura agakomeza kwifungirana mu cyumba. Ati numva birantangaje, umutima wanjye urababaje. Hagati aho ngaho rero byarakomeje. Ati umwana murwariza aho ngaho, nza kumuvanaho mujyana kwa mama. Ati nyamara kumugeza kwa mama, ati abantu bose basenga bakaza bakambwira ati mama, ati baba we, ati byagenze, ati kubona abantu nyine bafite ibintu bashaka kumbwira, ati ariko badashaka kubimbwira nyine ngo mbyumve. Ati ubwo ngubwo umuntu umusenga arasenga mu rugo, ati turi kumwe twese atarasenga. Ati ngiye kumva numva aravuze ati sha, ati vuga abagutumye ngo ni bandi. Abaza umwana wanjye w'umuhungu. Ati umuhungu agiye kuvuga ati atabantumye avuga izina, ntabwo ngiye ndivuga, avuga izina rya papa
donc ry'umugabo wa nyina wa papa wabo babanaga wundi nyine umugabo mama we yashatse amufite atabara iryo zina avuga ati ayivuga yombi ati yavuze twese muri ko twese turareba ati karabaye noneho ni gute se avuze uno muntu ati uyu muntu nawe abije mate twese twibaza ati bimeze biti ati bimuvugiramo twese turumirwa turaceceka ati umuntu senga atubwira ati mwihangana ati mwararogewe kandi umuntu warogeye ati ni umugabo w'umugore wawe nyine ni umugabo wawe nyine abwira uwo mugore ati ni umugabo wawe ati navuga ati mana yanjye ibi ngibi nzabigirane ati ariko umwana agiraga crise ati akirukanka agasara atakagira imbaraga zidasanzwe agasimbuka agaca mu bintu madirishya ati bigera ngo n'ibitanda tubikuramo n'ibintu byose kugira ngo tujye tumufata ati naramufataga nkamwegamiza byamufashe ati ariko bikamuvugiramo bikavuga bati wowe tuzakumena agatuza tuzakumena agatuza ati ubwo rero nza kuvuga ati ibintu byarakomeye umuntu wese uje mu rugo wese usenga wese akambwira ati yeba datewe ati wihangane ati nuko nyine ati mwihangane ati bakatinya kubimbwira ahubwo ati rega nimumbwire nta kibazo ati bakumva ko ari ikintu mbiziho bagahita babimbwira nabo nyine bakerura nyine bakabivuga ati ibyo bintu byarabaye for so long ngumana nabyo mbana nabyo ati none ikintu cyambabaje hashize igihe gito noneho ati n'umwana wanjye wundi nawe arafatwa ati ariko umwana wafashwe twari twaramubyaranye ati biramufata biba strong ati ku ishuri abanyeshuri ati donc nyine abantu bose barabimenya ko ajya afatwa n'ibyo bintu atakarwara atakavuza induru bimufasha ati we bikamubabaza cyane ati abantu bakambwira ati impamvu bimubabaza cyane ati nuko ari iby'iwabo we n'iby'iwabo nyine kwa papa we direct ati niyo mpamvu namubabaza cyane ati umwana agira icyo kibazo uyu mugabo ati ndasengesha nkora iki bakambwira ati ni ibi ngibi ati noneho ati bikamuvugiramo bikavuga bati nitaduha ibyo dushaka ati nawe tuzakwica ati akora ko bimuvugiramo ati nkavuga se mana yanjye nzakora iki nzabigenze ati bacu barambwira ati rero urana uriya mugabo wawe ukurogera abantu ati ukibeshya ugasubirayo gusa ati uzatwibagirwe mu matwi yawe umere nkaho tutakuvugira tutanatuvutseho ati nuko bacu bambwiye twibikiranye ko inkuru mvuga ari inkuru mba nahawe n'abantu bashaka inama n'ibitekerezo so tuze kuyumva neza tuze kumuha inama ikwiye ati barambwiye tuzibeshye usubire muri urwo rugo ati hejuru ko abana bawe bose amaze kubagira gutya ati nanjye nkabira nkumva birambabaje ati none kintu gitangaje ati ya minsi yose namaze kwa mama yose ntabwo yigeze agera no mu rugo ngo aze no kureba n'abana ngo banareba nuko abana barwaye ati naho yigeze akandagira ati none ikindi kirenze ati ninjye wishyuraga inzu ninjye wakoraga buri kimwe ninjye ufite amafaranga ninjye wari utunze urugo ati yageze aho ngaho ndavuga ati ntabwo nzakomeza kwishyura inzu ntabamo ya rent ati reka ngende mvanemo ibintu ati mvanamo ibintu byanjye nawe gumana ibye ati rero ubuzima buramukubita sasa baramukubita aragenda arakena uwo ni umugabo we azarangije gukena atangira kujya amamagara akambwira ati none se ati wambabare bwa nyuma ati tugasubirana ati mbabarira rwose ati twongeye dusubirane atari ntiyegeze yemera na rimwe ko ari waroza abantu aravuga ati ntabwo ibyo nigeze mbikora ntabwo ari njye atari ko noneho akansaba imbabazi ati nimubabarire dusubirane ati nanjye nkibaza ukuntu mu rugo bambwiye atekereza ukuntu narwaje abana akaba atarigeze ahagera atekereza ukuntu yakumbwiye ngo dusubirane ati nkumva nanjye biranyobeye ati none rero bakunze muhoza real talk aho ngaho niho rero akazi kanyu kagiye gutangirira ati mungire inama ese mwangiriye inama uyu mugabo nsubirane nawe ko ari kunsaba imbabazi akambwira ati mbabarira dusubirane ati njye abana ntabona roze ntabwo ari njye wabikoze atari kwihangana dusubirane ati nareba ku yindi engo nareba iwacu na story yose maze kubabwira ati nkumva ntasubirayo atari kandi n'umutima ni umugabo nyine twabanye ati ubwo rero byanyobeye ndagira ngo mungire inama aba yari wowe uyu nguyu aba ari sister wakaza akakwicaza akakubwira ati rero nuko story imeze cyangwa ari bro wawe cyangwa ari auntie wawe ari one of your friends akakubwira ati inkuru yanjye nuko imeze ngira inama nsubire yose nsubire wowe wangiriye inama mwibuke ko inama dutanga ziba ari nyinshi warayungurura agahitamo cyane cyane muri group umuntu wese ushaka kujoininga ukanda kuri link umunsi ukajoininga waza ugatanga igitekerezo cyawe ukongera kwisubirirayo ni free entry free exit nta kibazo rwose nta nubwo wafiringa nabi ngo uraleftinze n'ubushake bwawe so wumva udashaka gutanga igitekerezo kuri YouTube wagitanga muri group uyu muntu turi gutangira inkuru nawe she's part of the group so ari muri group araza kubyumva araza kumva ibyo mubwiye araza guhitamo wenyine akenshi tukadutanga inama nk'abantu
kuko tuba turi mu kibazo, hanyuma nyir'ubwite burya niwe ufata umwanzuro wa nyuma w'icyo agomba gukora, ariko basa kumva iyindi side, uko abandi babyumva n'uko abandi babitekereza, no kuvuga inkuru y'umuntu araruhuka. Erega burya inkuru uno munsi niyo ngiyo. Nyagasani abarinde, turabakunda, mugire amahoro y'Imana, mugwize, muhaye muronke, mugire ibyo tubasabiye from Muhoza Real Talk. Ciao.